Ku Rugezi turakomeye cyane, turashima Imana. Nuko murabona ko dukeye, turakaraba, ibintu ni wane rwose. Hano ku Rugezi tumeze neza. Murabona n'abana bane, abana bariga bambaye inifomu imeshe. Urabona n'uyu nguyu, urabona ko arishimye, nta burara, ntagira ute. Hano ku Rugezi, eh? Abakerarugendo baba baje kurutureba rwose, tumeze neza, turashima Gitare. Urabona Urugezi ruteye neza, ni hateye neza cyane rwose. Turi kurokorera amasuku kugira ngo isuri itazaza kurutwara. Nuko murakoze cyane, ciao ciao. Iyo ni iy'inyuma kandi ukuraho uko hirya ifata imbere. Aka ngaka. Aka. Hano tujya kugirana ikiganiro cyo kuganira ku Rugezi n'imiterere yarwo. Urugezi ruhorana ubuntu, rugahorana ibihe byiza, ubuhehere, ikigero cy'ubushyuhe kiri hasi ku buryo umukerarugendo yaza kuhatura. Urugezi rwacu rukikijwe n'ibiti nyaburanga, ahagana ahegutse urabona hari imisozi barahinga. Twateguye intabire, urabona hari ibikorwa remezo nk'umuriro w'amashanyarazi. Abazungu batwitayeho, as white men from different country. Urabona ko hatuwe cyane, hameze neza. Urabona ko ikirere cyaho kirakeye cyane. I Rwanda Burera, urabona ko tumeze neza cyane. Amatungo magufi uri kuyabona hano, uru ni urwuri rwateye imbere, icyo bita modern wild animals and relationship to the people. Murabibona cyane, abana bameze neza, baba bishimye, turiga. Ibikorwa remezo murabibona hano. Uzadusure iwacu i Burera rwose, tumeze neza, turashima Gitare. Ahangaha urabona ko turi hano ku Rugezi nyine, twasuye ibikorwa nyaburanga byo ku Rugezi. Murabona ko rwose tumeze neza, nta kibazo, turashima Imana, umutekano ni wose muri guverinoma yacu y'u Rwanda. Nuko ikaze iwacu rero, bakerarugendo, abaturage, abanyamahanga, foreigner, turabashimiye cyane hano kuri Rugezi TV. Mugire amahoro, mugire ubuntu bw'Imana, murakoze cyane.